Shalom, shalom, shalom. Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha. Ese waramutse ute? Ndizera nashidikanya ko Kristo akomeje kukurinda. Ndizera nashidikanya ko ijoro Imana yatanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe. Nanjye ndashima Imana cyane rero Umwami Yesu akomeje kumbera Imana ishimwe ku bwawe. Uyu munsi rero tugiye kuganira amagambo Imana yashyize ku mutima wanjye. Ariko mbere yuko tuganira reka dusenge. Mana nziza, Imana ikiranuka, Imana ishoboye byose, nguciriye bugufi imbere y'amaso yawe Papa, ndakwinginze ngo ume kuvuga amagambo yawe akwiriye. Uyu muvandimwe ndamusengera ngo umutima we ubutaka bwiza, iyi mbuto wampaye ngiye kubiba Papa, nyibibe mu buzima bwiwe kandi hindura ubuzima bwe Kristo. Nizeye imbaraga no gukiranuka kwawe, nizeye ubutware n'ubushobozi bwa Yesu, amen. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo baze, uri muri situation ubona ibitekerezo byawe byakurenze bitewe n'ikibazo ufite, ukabona imbaraga zawe zarangiye bitewe n'ukuntu umeze, ukumva urashaka kubivamo. Maybe ushobora kuba ari akazi kakuvuna, maybe ushobora kuba ari urugo wubatse cyangwa se umuryango urimo ukabona urakuvuna, maybe ushobora kuba ari amashuri yawe ukabona ibitekerezo, imbaraga, emotion zawe zirimo zirangirika ku buryo wumva ko wabivamo, wa giving up. Sindi kuvuga ko unaniwe by'umubiri, uramutse unaniwe by'umubiri, uri umukozi, washaka off ukaryama ugasinzira. Oya, ndavuga kunanirwa by'indani, kunanirwa kw'ikintu runaka ukumva ugomba kukigiving up on, ukakivamo bitewe n'uko kikunaniye, kirica emotion zawe. Ikintu nakubwira rero, hari igisubizo kimwe cyonyine cyaguha imbaraga, kigomba gutuma utava mu rugo rwawe, kigomba gutuma utava muri relationship yawe. Oya, icyo kintu ni ugusaba imbaraga Imana. Amen. Gusaba Imana imbaraga. Imana igitanga imbaraga muri situation zigoye, ariko kuvuga ngo dusabe Imana imbaraga, hari ibintu bikenerwa bibiri bikenerwa kugira ngo Imana iguhe imbaraga. Ikintu cya mbere, ugomba kuza imbere y'Imana. Amen. Ugomba kuza imbere y'Imana ukayibwiza ukuri uko wiyumva, ukavuga ati Mana, ndananiwe, ibi bintu nubwo mbirimo birangoye, data mfite ubwoba, data mfite gutinya, data ndumva mfite irungu. Ukabwiza Imana ukuri. Reka dusomere amajambo wumve. Imana ikomeze iguhe umugisha cyane wo gukurikira Muhoza TV. Reka wumve rino jambo icyo rivuga. Haleluya, haleluya. Umva, muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Ni mu gitabo cya mbere cya Petero, ibice 5:7. Muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Mbese ufite ibihe bibazo, ngwino imbere y'Imana, yibwiza ukuri. Ijambo ry'Imana navuze ngo ntago itewe isoni nuko tuyikorera imitwaro yose, all our burdens, ibibazo, abatwanga, abakuvuga, guhora wumva yuko nta relationship ujyamo ngo ikomere. N'ubu ngubu iyo wari urimo ukumva wari ugiye kuyivamo, ukumva urugo wari urimo wari ugiye gusenya, ndi kwibira ibanga. Banza usabe Imana imbaraga, banza usabe Imana imbaraga, kandi ngwino uyibwize ukuri. Ubwize Imana uko wiyumva. Ibwira niba ari ubwoba ufite, ibwira Imana ngo mfite ubwoba. Ibwira niba ari gucika intege, Imana mfite gucika intege. Ibwira niba ari kumva utewe, ufite agahinda gakabije, depression, Imana ibwira ati kubera iki kintu ufite agahinda gakabije. Ijambo ratubwiye ngo tuyikoreze imitwaro yacu kuko yita kuri twebwe. Ngira ngo Imana ikwitaho, Imana ikwitaho. Ikeneye kuza ukayisaba, ukayicira bugufi, ukayibwira. Haleluya. Ukayibwiza ukuri, ukayikoreza imitwaro yayo yose. Imana ntakitwawe n'imitwaro yawe, ngwino uyiture imbere. Amen. Ni ukuvuga kandi numara kuyitura imbere, ntibirangirire aho gusa. Imana uyisaba imbaraga. Iyo ubwawe uyisaba imbaraga, ati Imana, urabona ndi umunyantege nke aha hantu, ndi umunyabwoba aha hantu, mfite ubwoba, mfite depression kubera iki kibazo, mfite kumva nava mu rugo nkata umugabo kubera iki kibazo, mfite kumva relationship yari ikomeye nayivamo bitewe n'ukuntu mbona binaniye, njyewe I'm going to give up. Ubwize Imana ukuri, ibyo ati Imana nkeneye imbaraga zawe. Umva ijambo ry'Imana icyo rivuga. Imana iguhe umugisha cyane. Zaburi 105:4. Mushake Uwiteka n'imbaraga ze. Ako kantu
mushake Uwiteka n'imbaraga ze, imbaraga zigiye kuza kugukiza muri icyo kibazo, imbaraga zigiye kuza kukwambika imbaraga, ubwo bwoba bugashira, imbaraga zigiye kuza zikaza mu buzima bwawe, relationship washakaga kuvamo maybe niyo y'umugisha wawe ukayigumamo, imbaraga zigiye kuza urugo washakaga gusenya ukarwubaka. Mushake mu maso h'iteka ryose. Amen. Iri jambo rizirikane, mushake Uwiteka n'imbaraga ze. Amen. Imana uyisabe strength, Imana uyisabe imbaraga iraziguhereza. Imana ikomeze guha umugisha. Ndagira ngo ngire ngo niba uri muri situation ikomeye, ngwino ubwize Imana ukuri, nurangiza uyisabe imbaraga iragucira inzira. We yibere open, uyize imbere upfukame ubwira ati Imana ndananiwe, iyi relationship irananiye, aka kazi karananiye, abakoresha bamereye nabi, ku mbaraga zanjye naberetse ko ndi umukozi mwiza ariko ntibanyumva. Uyitakire, nurangiza uyisabe imbaraga, Imana ituye mu ijuru izabikora. Imana iguha umugisha cyane. Niba ukunda Muhoza TV na waramutse n'ibindi biganiro byinshi bica kuri Muhoza TV, ntukajye wibagirwa kuba warakoze subscribe. Reba ahantu hari akazogera ukoreho, ukore subscribe, kandi iki kiganiro kiba ari cyiza kuko tuba twagisengeye. Ujye ugisharinga, abantu benshi baba bari mu bihe bikomeye, Imana ibishaka kugira ngo ihumirize. Rero wabona ari bo bayinzire kugira ngo abo bantu bakire mu izina rya Yesu Kristo. Ujye ugisharinga. Reka dusenge ngusabire umugisha. Mana nziza, Imana ikiranuka, Imana ishoboye byose, uyu muvandimwe ndamukweretse Kristo kugira ngo umuhe umugisha mu byo akora byose, umuhe guhirwa uyu munsi, umuhe amahoro yo mu mutima, umuhe umunezero mwami wanjye, kandi umwambike imbaraga niba hari aho yaracitse intege, umwibutse kujya kubwiza ukuri, kandi umwibutse kujya gusaba imbaraga mu bihe bikomeye, kuko nta na rimwe uzigera umutererana, ahubwo uhora uteze kumwumva kugira ngo umwambike imbaraga. Mwami Yesu umugirire neza, kandi data sinabura no kuvuga ko namusabira umugisha uvuye mu biganza byawe, kuba afata umwanya agasharinga ijambo ryawe ni ikintu gikomeye. Papa ujye umuha umugisha, umufashe mu byo akora byose, ahirwe. Urakoze Yesu, amen. Imana iguha umugisha cyane, komeza ugubwe neza uyu munsi, kubera umunsi mwiza, kubera umunsi umunezero. Muhoza ndagukunda cyane, gusa Kristo wapfuye akazuka, akaba ari iburyo bw'Imana Data, agusabira, akwingingira, agukunda kurushaho. Amen, amen. Shalom.